Turi kuri stade amahoro game irarangiye game irangiye ari ibitego bitatu by'amafubi ku busa bwa GPT game irangiye ariko muri kene mwibutsa ko amafubi bari batsinze igitego kimwe ku busa GPT yatsinze igitego kimwe ariko abantu benshi bibazaga ngo amafubi natsindwa byose bikunze ari guhitavamo ntabwo ari gukomeza mu mikino ya CHAN mwibutsa ko game izakurikiraho kugira ngo amafubi abone karifikasiyo nuko azatsinda ekipe y'igihugu ya Kenya ni CHAN izabera mu bihugu bitatu rero hano hari abafana benshi babona ko abantu n'ibyishimo gusa bekeza ko ubu ngubu tugiye kugera tubaganiriza tugiye kugera tubagira mu gake gake n'ibyishimo iyo kuri sinzi niba ari buze kwereka hariya abantu ibyishimo byabarenze byatari ni game abantu barebye hari n'umukuru w'igihugu bekeza ko byaza bikunze tuzaza kugirana ibihe byiza n'abafana rero icyo ndikubwira ngo drastic results ubu tuzaza kugana n'abafana reka tubaze tubarebe Ndimo kubwira abanyarwanda muri rusange twinjiye mu gikombe cya Afrika ubu tumeze neza tugomba kugera kuri ashoboka cyane Amazina wakwita Amazina Honorine waje kureba game wayirebye Amafubi batsinze ibitego bitatu ku busa wari ubyiteguye ko amafubi ari buze gutsinda ibitego bitatu ku busa cyane nari nziteguye amafubi yari nyizeye cyane rwose byanze bikunze abakobwa benshi ntabwo bakunda kuza kureba match wowe ni ikihe cyaguteye motivasiyo kugira ngo uze kureba game Yeye motivasiyo ahantu nayikuye ni kwa washuti wanjye kandi nizeye n'ikipe y'igihugu cyanjye ndavuga why not naza so ndaza nyine kwa match game itaha turaza gukurikiriza muri chance tuzaza muri qualification za chance tuzaza gukurikizaho Kenya ufite icyizere ko turi buze gutsinda Kenya turabitsinda tuzaza kwitsinda cyane rwose mu Rwanda fani ekipe Urafana pe. Urakoze cyane. Urakoze nanga. Kuri kit nziza yawe y'urwanda ariko bereke. Bakwitane. Mutwarine. Bakwitaline. Murugo ni Aline. Murugo ni Kuriyenze. Kuriye ubu ngubu uraza kujya gusubira Kuriyenze. Yes. Waje kureba game y'amavubi. Batsinze ibitego bitatu. Nubwo mbere waje ku kibuga. Oya nagara ubwanda. Nubwo kangahe ugiranyije. Nubwo kandi. Amavubi batsinze ibitego bitatu ku busa warubyiteze se? I'm going to go to the house. Urakoze cyane. Urakoze nawe.